Nta mpamvu rero yo kujya hariya ngo witwaze intege nke z'ibyaha ukomokamo. Ubwo navutse mu bava nabi, ngo nanjye nzaba nabi. Ubwo navutse mu batukana, ngo nanjye nzatukana. Ese ko nta koko k'ubukene kabaho, ntabeho akoko k'ubwenge buke, kubera ko habaho akoko k'ibyaha? Ninde uri hano wemera ko iyo wabyawe n'umukene ari mpaka uzabyara umukene, nawe akabyara umukene, nawe akabyara umukene? Ninde wemera atyo? Urabyemera ko umukene yabyara umukire? Murabizi ko injiji yabyara umunyabwenge akazaba na perezida? None ko ibyo muri kubyemera, ntimwemere ko umunyabyaha ruhagwa yatubyara tukaba abakiranutsi? Tugomba guhinduka kandi tukumva ko atari impanuka cyangwa amahirwe y'ikirenga, ahubwo ni ukubikenera. Nitubyifuza, nitubikenera, Imana izabiduha. Reka twubake kuri urwo rufatiro rwiza mu izina rya Yesu.